tubereke inzu ifite ibyumba 4 salo salamanje, inzu nziza cyane iherereye mu kagari ka Rukoko, ni haruguru gato ya Ndengera Clinic, hakora ku muhanda, hafite ubuso 325. Ariko mbere yuko tujya mu nzu reka tubereke space ushobora gushyiramo inzu yunganiriye inzu tumaze kuvuga. Ushobora gukorotira hano ugashyiramo indi nyubako. Hirya gato hari igikoni ndetse n'inzu y'umukozi. Ikindi ugomba kumenya kuri iyi nyubako nuko ifite langete mu byumba bimwe, ikaba ifite amakaro mu byumba muri make. Amakaro na langete ntabwo bigera mu byumba byose. Reka tujyane tubereke muri salo hejuru kuri plafo ya. Plafo y'iyi salo murabona ko ari langete kandi amarangi ni meza, waza ukomerezaho amarangi yawe. Murabona amakaro muri salamanje arimo. Hano hari inzira ikomeza ijya inyuma ku cyumba cy'abashyitsi, hari n'indi nzira igera mu bindi byumba bitatu, ndavuga umuryango. Hanyuma rero reka tubereke inzu yose. Ngiyo inzu rwose, ngiyo inzu nziza cyane, murabona ko ari cadastre. Ibiciro by'aha ni miliyoni 38 zitaganirwaho. Niba uzi ko uzanegosiya ntabwo wemerewe kuduhamagara cyangwa ngo tubaze ibijyanye n'iyi nyubako, kuko twayisize ku giciro cya nyuma na nyuma amafaranga nyirashaka. Turabakunda cyane.